Tubahaye ikaze mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV uyu ni umwanya w'iteganyagihe mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola turahera rero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turagenda tureba ngo ese bimeze gute ese ku munsi wejo bizaba bimeze gute no kuvuga ngo uyu munsi ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2020 ikirere kiriwe ubona hari mizuba ndetse n'ibicu bigiye bitandukanye ndetse ntago byigeze bitanga imvura nkuko rero mubibona ku munsi wejo mu masaha ya mu gitondo mu mujyi wa Kigali hateganyijwe ibicu byiganje ndetse ntago bizatanga imvura mu turere twose two muri Kigali ndetse mu masaha ya nimugoroba naho hazaba hari izuba ndetse n'ibicu byiganje degre Celsius iyo ku hejuru izaba iri kuri degre Celsius 28 tuvuye muri Kigali rero turareba mu tundi turere tujye dutandukanye nka Nyamagabe Huye Rubavu ndetse na Karongi murabona ko ahenshi hazaba hari ibicu byiganje bitazatanga imvura usibye mu karere ka Rubavu aho hazaboneka ibicu ndetse bizatanga imvura irimo n'inkuba ndetse no muri Karongi naho niko bizaba bimeze hanyuma tujye dukomeza n'utundi turere dutandukanye two mu gihugu cyacu cy'u Rwanda Ngoma Nyagatare Gicumbi ndetse na Musanze hose hazirirwa hari izuba ndetse harimo n'ibicu bitazatanga imvura muri utu turere twose tumaze kubabwira hanyuma nanone dukomeje mu tundi turere tugenda tureba ngo utundi turere hanyuma Rusizi naho urabona ko mu masaha ya mu gitondo hazaba hari izuba ndetse n'ibicu byiganje bitazatanga imvura ariko ku masaha ya nimugoroba hazaboneka ibicu byiganje ndetse bizatanga imvura irimo n'inkuba nuko rero bizaba bimeze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nyabuneka babandi bumvise ko uturere barimo hazabonekamo imvura turababwira ngo mukomeze mwirinde kugira ngo ibintu bizagende neza ntago tureba rero mu gihugu cy'u Rwanda gusa hoya ahubwo tureba no muri East Africa akarere u Rwanda ruherereyemo tukareba ngo se imijyi yaho bizaba bimeze gute turarebera muri Kenya umujyi waho uko bizaba bimeze turagenda tureba henshi hagiye hatandukanye duhere rero muri Nairobi aho ngaho ni muri Kenya urabona ko hazaba hari ibicu ndetse ibi bicu bizatanga n'imvura ndetse muri iyi mvura hazaba harimo n'inkuba ndetse ubushyuhe buzaba buri kuri degre Celsius 23 aho ngaho gusa turareba no muri Tanzania Dar es Salaam bizaba byifashe bite murabona ko naho imvura izagwa ndetse imvura ibi bicu byose bizagenda biba biri kuri uyu munsi wejo bizatanga imvura ubushyuhe buzaba buri kuri degre Celsius 30 hanyuma dukomeje mu mujyi wa Kampala ho hanaho hazaba hari ibicu ndetse bizatanga n'imvura degre Celsius z'ubushyuhe zizaba ziri kuri 26 turebye ibujumbura bizaba byifashe bite naho urabona ko imvura izagwa ndetse imvura nyuma yo kugwa hazaba hari ubushyuhe bwa degre Celsius 28 Kinshasa rero ho byifashe bite Kinshasa ho hazaba hari izuba ndetse n'ibicu ndetse ahangaha ubushyuhe bwa buri hejuru kuko buzaba buri kuri degre Celsius 34 hanyuma si muri East Africa gusa tureba ahubwo turagenda tureba ngo ese ku isi muri rusange bizaba bimeze gute turareba ku migabane yose uko ari 5 turebe ngo ese muri Australia bizaba bimeze gute ese muri Afrika bizaba bimeze gute ahantu hose turagenda tuhareba duhereye I New York murabona ko naho hazaba hari ibicu ndetse ibi bicu bizatanga n'imvura hanyuma ubushyuhe buzaba buri kuri degre Celsius 29 hanyuma London aho ngaho ni mu Bwongereza murabona ko hazirirwa izuba ndetse n'ibicu bitazatanga imvura hanyuma urabona ko degre Celsius yaho iri kuri 18 saho gusa turareba Beijing aho ngaho ni mu Bushinwa urabona ko naho hazaba hari izuba ndetse n'ibicu bitazatanga imvura hanyuma degre Celsius
z'ubushuhe zizaba ziri kuri 27 Johannesburg aho ngaho bizaba byifashe bite hazirirwa izuba gusa mu gihe ahandi henshi agiye atandukanye hazaba hari imvura ariko Johannesburg ho hazaba hari izuba ndetse iri zuba rizaba hari n'ubushuhe bwa degre Celsius 19 Sydney ni muri Australia naho urabona ko hazaba hari izuba ndetse n'ibicu bitazatanga imvura hanyuma ubushuhe buzaba buri kuri degre Celsius 17 nizere ko rero abantu bagiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye babonye iteganyagihe ry'umunsi wejo niyo mpamvu tubabwira ngo mukomeze mukurikire ibiganiro byiza BTN TV yabateguriye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola.